ibintu bavuganiye mu nzu kwa mama Dorcas bagomba gusubira mu nzu kwa mama Dorcas bakavuga ngo subiza abana banjye nkuko nabaguhaye ntabwo byari bikwiye gufata intera still inkuru ihari rero nuko bavuga yuko bongeye gusubirana gusa nta kibyemeza 100% ko bongeye gusubirana kuko nta masezerano twari twabona cyangwa iki tugomba kubyemera tubonye iyo contract cyangwa se umwe avuze ati dufitanye contract noneho ibintu na amahoro naho kugenda bagahagarara hariya nkuko ndi kumwe na Prince akavuga ngo twasubiranye nta kibazo dufite ubuse none ntitwavuga nta kibazo dufite kandi nyuma ya kamera nka mutera ikofe amenyo nkayakura ni ibintu bisanzwe bibaho kuko nabana interview batangaga bwa bavuga ati ntacyo dupfa nta kibazo dufitanye nta kintu cyabaye ni ibitero bya shitani ntacyo bigeze bapfa nta na kimwe ikibazo cyari hagati y'umubyeyi nubwo nawe bamushyize mu mwanya muto cyari ikibazo cya Cana urumva Cana rero niba yabayisubijwe bashobora kuba bayisubijwe ariko bagahita batandukana tujye tuba abakristo Mike Karangwa ni umukristo ntago yarakwiye gukora kiriya kintu nka none nabwo rero nabo muri mu bantu muvuga ko IRENEE yagambaniwe umva ahubwo sinzi nimba hari ikindi kintu gishobora kuba kiri hejuru yo kugambanirwa IRENEE hari irindi jambo riri hejuru yayo rifite ireme kurusha kugambanirwa ni ryo umuntu yagakoresheje umuntu rero gufata umwana wawe ari kuri rura rwego ari umwana urimba muri korari gusa Musanze akamuzana akaba ari umwana ugenda yasohokana asohotse hose bakamuga ati Imana iguha umugisha tunifotoze dufata ifoto umwana akagera kuri urwo rwego uretse ko none tutajya tureba kure kira kintu wabona ikintu wakigura twiga umuco tubanze dufata ikintu cyitwa gushima Dida niba umuntu akoze neza ubanza umushimire mbere yo gutanga izindi comment n'ibindi bintu byari byo byose ikintu cya mbere cyari gikwiye ahubwo IRENEE yarakwe nk'igikombe giturutse muri uriya muryango bagafata nk'inka abanyarwanda niwo muco wacu baba bati tuguhaye inka dukurikije izina wubakiye abana twizere ko mumeze neza cyane mu bice bitandukanye murimo turi ku cyumweru bitewe n'ahantu twebwe turi mu gihugu cyacu cyo mu Rwanda bitewe naho muri ushobora no gusanga muri kwa gatandatu kwa mbere ariko banza ntahantu bajya basigana iminsi ibiri kuri kamera turi kumwe n'abasore babiri umwe ufite umucongo wa hatari ariko bisa abasore kubera ko bafite imbaraga arahise azamura impeta no kugira ngo akwemeze guhita nyemeza cyane hanyuma turabakiriye cyane play murakoze cyane Didas twishimiye nanone kongera kuba aha hantu na mugenzi wawe The Zoom 24 nitwa Fidele Gatabazi uyu ni manager wanjye yitwa Prince no kuba manager managing ibiki mwaka byaramwe niwe managing Cano yanjye okay uri umwana mubi cyane cyane rongera garutse se kandi abazimu bashye dore nuri kozana mu izina rya Yesu uwo ni ufite password ya Cano yawe icyo mushaka namwe ni Cano se gusa nta kindi Cano ariko ni Prince rwose ibintu bya Cano mujye bibaza Prince n'ibindi wajya ukizwa ukagera ku musaraba ibyo bya Cano ntabyo nzi icyumweru cyiza cyangwa se isabato nziza bitewe n'ahantu umuntu ari ijoro ryiza cyangwa se umunsi mwiza bari ku manywa mwese mugira ibihe byiza bakurikira The Zoom 24 okay hanyuma kuba tabamenyereye cyangwa kubasanzwe batabazi biranashoboka burya harye muri ibyamamare gakeka ko abantu wese babazi icyamamare ni iki oya ahubwo abenshi nta nubwo batuzi nitwa nkuko navuze nitwa Fidele Gatabazi ndi umugabo mfite umugore n'umwana usanzwe ndi umunyamakuru kuri radio na kuri televiziyo wabivuze se kuri radio umucyo no kuri Family TV ntago bawamamaje rwose hano nukubivuga yageraga ngo boss aramwirukana ariko humura nta kibazo ahubwo abakoze mention ahubwo twakwishyuza hano hari ibindi se boss azakugurira aramamaje hari ibindi mfite na channel yitwa Fidele Gatabazi official aho nabo bakandi password ni Prince Cano yabaye Cano nge nayo ngira nanjye nitwa Prince Shumbusho ndi umunyamakuru cyane cyane wibanda mu gice cy'iyobokamana kubera ko nabonye kuvuga gospel gusa bituzuye ku ruhande rwanjye nshinga ibyo nkora kuko ivuze gospel nyine ni ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo so urumva abasiramu bashyize ku ruhande so rero niyobokamana kubera ko nge n'abasiramu ngewe turakorana murakorana assalamu alaikum wa alaikum salam ayimana rero ndanabasuhuje abasiramu ntabwo ndi umusiramu ariko nyine nabo turakorana kubera ko nabo bari mu bantu bajya bakurikirana ibiganiro bakira kuri televiziyo Flash njya nkukurikira cyane mu kiganiro himbaza gospel kuri Flash bigeze wakira umuyisilamu
ntago ndakira umusiramu ariko nuko ntaragira amahirwe yo kumubona ariko nge namwakira uri umuntu wese ufite wizera Imana uvuga Imana namwakira mu kiganiro rwose hanyuma nkorera kuri Flash TV mu kiganiro nyine cyitwa Himbaza Gospel Show n'ubu nicyo mvuyemo haracano se ufite Chano rero ngewe Chano ni nkuko mfite Facebook account oya yitwa Prince Rwanda ariko ni nkuko nagira account nyine ya Facebook ya Instagram ibintu nk'ibyo ngibyo ushatse kumvikanisha ko idakora cyane ntago ari ya Chano nyine ikeneye password nyine cyane murimo muravuga zanyu uzumva ari kuyirekarama rwose Chano ya Prince nta kitwaye nta bibazo ni kubana Prince nta cyaratwaye ikibazo ntabwo ari na Chano yaba Chano yanjye ntacyo bitwaye abakozi b'Imana mugani nkuko mukunda kubivuga muraganira neza cyane hanyuma n'ubundi ntabwo turajya kure ya Chano yabaye Chano muri iki cyumweru yari yo saga biturutse ku bakobwa babiri bamaze kwamamara ngenda avuga ko bamaze kwamamara kuko burya ibintu iyo biriho biravugwa haramamaye ariko haje ikintu bita abarokore bakunze kwita ngo ni imyambi ya Satani ibitero bya Satani yewe yari yaje reka duhere kwiyisaga duhere kuri Prince ubundi mwabyakiriye mute biriya bintu nka biriya byaravuzwe ubundi ukuri kwabyo kwari ukuhe mwari mubyiteze ko bizaba mpereye kuri ibyo ngibyo uvuze n'ubushize ntekereza ko kuri Zoom 24 atari bwo bwa mbere mpaje n'ejo bundi numva twari twaganiyeho gatoya ubwo byari bimeze nk'ibyazamuye undi mwuka donc kubona abantu hajemo ikindi kintu gitandukanye n'ibintu abantu bari biteze cyane cyane kuri Vestina na Dorcas mu by'ukuri nkanjye ku ruhande rwanjye hago nari natekereza sinigeze nanatekereza ko hashobora kuza ibintu nka biriya bishobora gutandukanya IRENEE na Vestina ndetse na Dorcas cengiye uburyo nabonaga bakoranaga neza cengiye uburyo nabonaga bari bakoranye urugendo runini cyane hari aho bavuye hari naho bageze tonko bari bageze ahantu heza cyane hashimishije ku buryo umuntu wese adashobora gutekereza ko hazamwe ikintu nka kiriya ariko cyane twebwe kubizera twemera ko iyo uri murakora cyane ibintu birimo biragenda neza burya hari n'izindi mbaraga ziba zituruka ku ruhande kugira ngo zise naho zishobora kuneutraliza cyangwa se zise naho zitsikamira bya bintu uri murakora kuko kuba Vestina na Dorcas bashobora gukora indirimbo ikagira views miliyoni 3 zirenga ugasanga ni indirimbo yarenze n'indirimbo za Sekira nyinshi kuko bigereranyije igihe yari indirimbo yari imaze wenda nka nahawe ijambo na views ifite iri mu ndirimbo zazamutse cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nekereza ko ushobora no kuza no ku mwanya wa mbere so rero ntago shitana ashobora kwishimira biriya bintu ntashobora kwishimira iriya ntera niyo mpamvu ngiye ntekereza ko byari n'ibitero by'umwanzi byari byaje kugira ngo bise nawe neutraliza ziriya mbaraga zari zirimo zirashyigikira izira ndirimbo bwana munyamakuru Fidel nawe ni kubyumva ni ibitero bya Satani cyangwa ko Satani akeshi yo abantu dukunda kuvuga Satani ariko ntitumubona niyo umuntu yishe umuntu avuga ati ni Satani mu rukiko bashaka ahantu Satani bamwandika akavuga ati Satani ntawe tubona bakavuga ati ni wewe wabikoze nibikorwa muntu bifata gute dida buriya turi abakristo kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo ntago dukwiye kwirata nk'abantu batabarutse kandi tucyambaye umwambaro w'urugamba turacyari ku rugamba end time uba uzi yuko ushobora kuraswa n'umwambi runaka uzi ko ushobora guhura n'intambara runaka nkuko Prince yarabivuze niba abana babangamiye Satani birumvikana niba bakoze indirimbo niba babaye successful mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana bakora indirimbo zikamenyekana bakora ibikorwa bikagira ahantu bikura abantu Satani bamwambuye abantu so nawe ari gukubita agatege kwandi kugira ngo akunde ababuze amahoro cyangwa se abadisturbing rero byari ngombwa yuko aca mu nzira izo zose wenda hari izindi yaciyemo bila failing so anyura muri iriya nzira rero yo kuba yaca muri ibyo nyine byacana byo kuvuga ngo umubyeyi abone yuko hari amafaranga y'umurengera runaka Emirene akura mu bana bigatuma kuko ni nayo magambo ari hanze ahangaha nawe ubwawe kandi ujya ukorana n'abantu ibiganiro umuntu avuga ati ninguye ikiganiro urampangahe kubera yuko mwinjiza amamiliyoni mwarakize biravugwa so urumva umubyeyi baramubwiye bati barakize umwana wawe kandi abana
ntabwo ari inyanya yashyize ku isoko ngo azikeneyemo wa musaruro nubwo nyine umubyeyi aba akeneyemo inyungu ariko ntago ari igicuruzwa atanga bariya bana ntabwo ari igicuruzwa yari ashyize ku isoko ngo avuga ati muzajya munyinjiriza aya ngaya ku kwezi yarabashyize hanze ari proud urebye n'isengesho yasengeye abana ni ryerekanaga yuko n'umubyeyi wese yabyishimira kubona hari umwana wawe wirirwaga akubita idebe aho ngaho ukabona hari nk'umuntu umujyanye kwiga muzika kubona hari nk'umwana wawe wirirwaga uririmba uturirimbo two muri Ecole de Dimanche niba yaragize amahirwe yo gusenga ukabona hari umuntu uzamuye urezinze impano yiwe cyari ikintu cyiza gikomeye cyane so nyuma yaho izo saga zije kubamo z'amacano n'amafaranga yo kwinjiza amafaranga urabizi nyine ni ibibazo so umuntu avuga ko ari aya Satani ari aya Satani so rero byari ngombwa yuko Satani atera ariko Imana ishimwe yuko Satani aragwana ariko ntabwo ajya nesha havuzwe byinshi ubugambanyi bagambaniye mu IRENEE bagiye mu matwi y'umumama ariwe mama wabari abana urumva abana baracyari na bato ariko mwarabikurikiranye mu banyamakuru mukora muri gospel ko bisa kose hari umucyo kugeza ubu maze kubona ubundi twavuga ko noneho inkuru ihari icyo twita ibitaravuzwe cyangwa ukuri kwa nyako kw'ibyabaye ibirenze kuvuga ngo no bugambanyi cyangwa ibirenze kuvuga ngo ni Satani wari wateye ubundi habaye iki ko mwabikurikiranye reka tuguhereho we nabonye ibintu uri kubisobanura neza presse niwe manager isa nayo guha mikoro oya kwera ko presse ugase cyangwa nyikupe uzise ikintu actually cyari cyabayeho nkuko abantu bagiye babikurikirana hari harimo yuko umubyeyi yatanze abana kugira ngo bafashwe so kuvuga ngo nuko batanga kundi nukwemerera IRENEE bakora mu buryo buri amasezerano ari verbal cyangwa se atanditse kandi nabyo bibaho kandi nayaremerwa no mu rukiko biremerwa rero kuba icyo kintu cyarabayeho IRENEE agafata abana guhera kuri 0 no kuvuga ngo ni kuri 0 kusibyo dukava bakoraga tw'indirimbo ariko ubundi ibindi byose yarabikoze ndetse ashiramo n'imbaraga nyinshi zishoboka so sinzi still amafaranga zira ndirimbo zaba zarinjije ariko yinjiye ari yose ni management niba umuntu yihaye ko kumanaginga abagomba kuzakuramo inyungu BNC 100% so ishobora kuba nyinshi cyangwa se kaba nkeya yakanahomba cyangwa se akaba yanahomba nanone birashoboka so niba yarababonyemo inyungu byari ngombwa nyuma yaho nibwo niba arababagiye mu matwi nkuko nyine babyivugira kandi kuko niko umubyeyi abivuga bagira reaction itari nziza umubyeyi yagize reaction itari nziza ntekereza ko wamushutse ngo reacting ni nawe wamushutse yenda ngo ajye mu itangazamakuru cyangwa se yandike ari amabaruwa avuga ngo abana bakorewe iyica rubozo ijambo rikomeye cyane rikakaye ku buryo yageza nk'ikirego muri RIB bakumva iyica rubozo ubanzire ne bari guhita bamufunga baturi babaza n'ikindi kintu cyari cyose ariko yajya muri detail kwibaza iyica rubozo abana yarabasambanije iyica rubozo abana yarabishe nyine nkuko bisobanura no gucuruzwa kubera ko okay keretse ne bari yabyise gucuruzwa ariko nta nubwo kwari gucuruzwa so yareze impano ni nacyo yari yavuganye n'umubyeyi kurera impano zabo kandi batungwa rero agatoki bamwe mu babigiyemo kuko iyo abantu bose babona uri gutsinda ntago babura kukubangamira nyine hari abantu kuko niyo si tubayemo kandi igitangaje bagenzi biwe cyangwa se bagenzi be nyine basanzwe babana mu mwuga abwo n'abanyamakuru hariya hirya umuhungu arimo arabakoramo akazi abana banyu kandi mwebwe nta kintu murimo murongokamo ibyo ngibyo utitaye ku kuba koko IRENEE yarinjizaga ayo mafaranga ubundi icyo kintu ntago cyari gikwiye na bino bintu byo kujya mu itangazamakuru no kugira gute ntago byari bikwiye hagati y'abari abantu nk'abakozi b'Imana ibintu bavuganiye mu nzu kwa mama Dorcas bagomba gusubira mu nzu kwa mama Dorcas bakavuga ngo subiza abana banjye nkuko nabaguhaye ntago byari bikwiye gufata intera ariko kubera ko abana babaye abastari nyine byageze ku rundi rwego ni ngombwa byagomba kugira ngo bijye hanze still inkuru ihari rero nuko bavuga yuko bongeye gusubirana gusa nta kibyemeza 100% ko bongeye gusubirana kuko nta masezerano twari twabona cyangwa iki kubera ko wenda binasakuza byasakurije hanze byagiye mu itangazamakuru muzabyemera ariko munabonye yes tugomba kubyemera tubonye iyo contract cyangwa se umwe avuze ati dufitanye contract noneho ibintu na amahoro naho kugenda bagahagarara hariya nk'uko ndi kumwe na Prince akavuga ngo twasubiranye nta kibazo dufite ubuse none ntitwavuga nta kibazo dufite kandi nyuma ya kamera nka mutera ikofe amenyo nkayakura ni ibintu bisanzwe bibaho shobora kuba bavuze ati ubwo ibintu biri gutera induru reka tubyoroshye yes
urumva reka ibintu tubyoroshye muze twifotoranye twakoranye akazi kandi koko nabo barabyemeraga bati waratuzamuye hari aho watugejeje rwose nta kibazo n'umubyeyi akavuga ati urumva umubyeyi nyine umwanya umwe yaravuga ati Irene ntacyo yamariye abana undi mwanya ati yarabazamuye nawe ubwe ntago yari afite ahantu hagaze hagize ariko ashobora kuvuga ati nimuze dukorane ikiganiro ndabagaragaza kuri kamera ko turi kumwe kandi koko ndabasubiza channel yanyu na password yanyu ariko noneho muze bigaragara yuko nyine byarangiye nta fact yemeza 100% ko abasubiranye bishaze vuga ngo haracyarimo question mark nawe ni kubyumva wenda duhereye twatahiye amafoto ku kibazo njye nakurikiranye ikiganiro bakoranye niba nakitanye ikiganiro kiri mu minota ndatekera 24 gutyo n'ine n'amasegonda icyo kiganiro witegereje mu by'ukuri icyo abantu bose bashakaga kumva mu kiganiro ntekereza ko batacyumvishije kuko gusubirana kugira gute ibyo byose nta kimenyetso kigeze kibigaragaza kuko n'abana interview batangaga ubwo bavuga ati ntacyo dupfa nta kibazo dufitanye nta kintu cyabaye ni ibitero bya shitani ni shitani n'ubundi ntacyo bapfaga n'ubundi ntacyo bigeze bapfa nta na kimwe ikibazo cyari hagati y'umubyeyi nubwo nawe bamushyize mu mwanya muto cyari ikibazo cya cana urumva cana rero niba yabayisubijwe bashobora kuba bayisubijwe ariko bagahita batandukana mbere yo gutandukana bavuga ati reka dukore ikiga juste ntago tuzi rero what's behind ntacyo ariko tuzabimenya wenda tuzabimenya kuko iminsi nyine igenda yerekana igihari ko biri kose niba banari kumwe cyangwa se basubiranye kuko kimwe cyo gihari mbona cyabaye cyiza nshobora gushima wenda muri kiriya kiganiro ku ruhande rwanjye ni uburyo barinze umubyeyi kongera kuvuga kiriya kintu ku ruhande rwanjye nabonye ari ikintu cyiza kubera ko mwari mwabonye interview yari yabanje ku mubyeyi asa naho naravuga abana banjye babagenje gutya kandi nyine ukabona umubyeyi ari n'abenshi bagiye banabigaruka bakavuga ati ntiyarakwiye kujyanwa mu itangazamakuru ntiyaranamenyereye n'ibintu by'itangazamakuru hari n'abavuga ko yaje avuga ko ashaka cyane wenda atazi na cyane icyari cyo ngo arababitebyamo bakavuga ati yarazi ko ari ikintu araterura akajyana mu rugo bigaragaza ko umubyeyi no kumujyana abo ngabo nabo wabaseka uwo muntu wavuze ko nyine ashobora kuba atekereje ko cana ari ikintu ashobora guterura none se ubwo mu by'ukuri tuvugishije ukuri mwe mukoresha za cano ni ngombwa ko umuntu yava i Musanze bigaragara ko ari ikindi kintu cyari cyateguwe umubyeyi watanazi wenda reka mbivuge gutyo akaza we azi ko ni cano si password si email nakababwira ngo email ni iyi password ni iyi noneho ubwabo ako kanya bagashaka bagahita bayihindura si ibintu byoroshye atabanje gutega ngo abanze kuza no mu bihe binagoye bashake n'amapase kugira ngo bajye kumuzana i Kigali bamushyikirize itangazamakuru kugira ngo nyine bakomeze bashyushye imitwe y'abantu berekane ko Irene yakoze amahano Irene yakoze ibintu bitanabaho ni ikintu wabonaga nyine bo bashakaga kugira ngo base naho barangiza imikoranire ya Irene na bari abana ndavuga ku bari babiteguye kuko turimo turabisimbuka ariko mu by'ukuri ura mugani nibwo tuvuga ngo ni wa shitani akorera mu bantu n'Imana nubwo itagaragara ariko ikorera mu bantu kandi Imana iranahari na shitani arahari kandi akorera mu bantu so rero ibyo ngibyo tuvuga ngo ni ibitero bya shitani byakorewe mu bantu abantu Irene ubwe yivugiye aranabavuga mu mazina yabo abagarukaho nubwo muri kiriya kiganiro cy'ejo bundi bavuga ati tubihorere ntitubavuge ariko abantu bari bahari baranabikoze video warayibonye dida warayibonye umwe aravuga ngo ntago abizi ibaze umuntu w'umugabo akavuga ngo nge mama w'umwana na papa w'umwana simbazi akibagirwa ko hari abandi bantu batahawe agafaranga ku ruhande barimo baramufotora barimo baramufata video noneho abanyamakuru banye nikundira Imana ibahereza umugisha bashyira ukuri hanze berekana video bari batatu mama w'umwana Mike Karangwa Aimable hanyuma iyo video bayishyiraho barayomeka baraje Mike Karangwa ati nge mama w'umwana na papa w'umwana sinabazi ariko n'umwana mama w'umwana baramubajije ati Mike Karangwa mwize muhura cyangwa abantu na Aimable mama w'umwana ntago wamurenganya uriya mujyi ashobora kuba atazi n'amazina y'abari abantu ashobora kuba atazi amazina y'abari abantu ntago narenganya mama wa Dorcas ashobora kuba atazi Mike Karangwa na Aimable atazi amazina yabo uko nabagabo nkuko bamuhamagara turi abanyamakuru turifuza kujya tugufashiriza abana turifuza kugusobanurira ibijyanye na
cano n'uburyo abana binjiza amafaranga umubyeyi ntago wamurenganya ashobora kuba watabazi rwose we yabyemeza ariko Mike Karangwa we yaramuzi yarabizi tujye tuba abakristo Mike Karangwa n'umukristo ntago yarakwiye gukora kiriya kintu nka kiri none nubwo rero namwe muri mu bantu muvuga ko IRENEE yagambaniwe umva ahubwo se sinzi nimba hari ikindi kintu gishobora kuba kiri hejuru yo kugambanirwa IRENEE hari irindi jambo riri hejuru ryayo rifite ireme kurusha kugambanirwa ni ry'umuntu yagakoresheje kuko bari abantu nta nubwo bagambaniye IRENEE gusa ahubwo bagambaniye gospel industry bagambaniye bo nabyita iki bagambaniye abantu benshi audience yakunze indirimbo za bari abana abantu benshi bakunze ibyo bari abana bakoze bafatanyije na IRENEE ntago ari IRENEE gusa bashakaga nubwo batekereje ko bari gushaka IRENEE ariko natwe muri rusanga abantu bagiye bakunda ibiri muri bari abana batwambuye ibintu dukunda batukishije izina ry'umubyeyi ikintu kibi kimwe kibaho gufata umubyeyi ukamukura i Musanze ukamubwira ngo ugiye kumuha cano yahagera agasanga kamera ishyano ryose zitegereje ara kumukamera kira ni ikintu kibara abantu bakoze nabonye na kamera za ruturara atari nk'aka gatokanye uzise ikintu abantu bakwiye no kumenya sinzi uburyo abantu bazaye basobanuriramo IRENEE yakoze akazi keza kudeshapo kuri we kandi Imana imuha umugisha niba bitewe n'umutima nyine yabikoranye ariko n'umutima nyine wo gufasha so nyuma yaho niba harajemwe agafaranga ngiye nongere mbisubiremo ntacyo bitwaye ikindi kandi abantu bagiye bamenya ngo niba indirimbo y'iminota 4 hari uburyo cano zikora n'uburyo zinjizamwe amafaranga bamwe barabiza abandi ntabyo bazi akareba ngo indirimbo yagize views miliyoni 2 agata yumva ngo ubwo nta mafaranga ni miliyoni 2 cyangwa harabavuze ngo zirandirimbo ngo indirimbo ngo yinjize ngo miliyoni 17 can you imagine miliyoni 17 yedida sinkubeshyura umuntu wakoze iriya nkuru sinzi amafaranga bari bamwishyuye ni kwinyarwanda sinibuka n'izina rye ariko ambabarire rwose nge sinjya ninda no ku bintu by'abantu ariko mwabanyamakuru mwe mujye mukora kinyamwuga mureke kwica imitima y'abantu umuntu aragiye agiye kuba noneho njye ahantu byambabarije ibintu bya YouTube sinjya mbitindaho cyane ngo nabyinjemo ko mwese muri n'abatekinisiye kuri ibyo YouTube ibari baze views cyangwa ibari igihe umuntu yari ibari ibintu byinshi ibari ibintu byinshi ntabwo ikiganiro tuvuge ikiganiro gifite isaha ntabwo wakigereranya n'indirimbo indirimbo imwe ishobora kugira izo views miliyoni 2 ariko noneho ifite iminota 4 hakaba noneho ikiganiro tuvuge gifite isaha kikagira iyo views miliyoni 1 kikinjiza kurusha ya ndirimbo urumva cyane ndetse none indirimbo murayikoze iminota 4 imaze umwaka wose ugiye washyiraho indi ya kabiri iyo cano ibiri kwinjiza amafaranga nuvuga ngo baranabeshya kuko urumva mu bigendanye na YouTube n'ubundi amafaranga kenshi yinjira bitewe n'ahantu na video zawe zireberwa naho azuploading urumva niba abantu benshi bareba video zanjye ari abanyamerika hari amahirwe menshi ko nzinjiza amafaranga menshi ariko nk'abantu benshi bareba indirimbo zo mu Rwanda bitewe na advertisement inyura mu Rwanda n'ubundi ni ibintu byinshi byo muri YouTube wenda byasaba undi mwanya ariko ntago byatuma ayo mafaranga agerwaho nanjye narabirebye ngira ngo nanateye comment ni ari mugenzi wanyu witwa Timani Mupenda yego jete niwe nabonye hazanye ubwo busesenguzi kuri Instagram ndavuga ati muvandi ntago byashoboka twese twari kuba twarakize urumva rero icyo cy'amafaranga cy'abantu cyane kuko nacyo cyakuruye impaka kumva ko abana bakabaye barabaye ba Bill Gates umuntu yabarenganyije ariko kumva si ibintu biri byo bigaragara ko byageze aho niba ariko namwe mubibona abantu bajya mu bice bibiri hari abari bashyigikiye IRENEE ari n'abashyigikiye umubyeyi kandi ubona ko bavuga ati IRENEE yaribye yari umujura mukurikije n'izo realite zose tugarutse koko hari amafaranga y'ikirenga IRENEE yatwaye bari abana ngewe deda nashaka yaratwaye miliyoni 100 nashaka barabigenje gute gusa ntawe mbona yatwaye ngewe kuko ibyo YouTube yinjije nejo bundi narabikubwiye nabigarutseho ibyo YouTube yinjije wongeyeho kwanza reka mfata akantu kamwe dida urwego bari abana bari bariho bakibi Musanze bagikora twadukava nge nari mbazi abantu benshi bagiye babamenya kuri nahawe ijambo ariko nge nabamenye bagikorana turadukava bakibana no muri korali umunsi wa mbere nababonye baba muri korali bari kurimba mu bukwe bw'umuhanzi witwa Papi Clever muri dote y'i Musanze ni nabwo abantu benshi babonye bari abana
nanjye nibwo nababonye bwa mbere, nibwo ibitangazamakuru byo kuri za YouTube byatangiye kujya bakoresha utu interview noneho abana babona batangira gukora udukava nyuma, ariko urumva mbazi guhera kuri icyo gihe. Umuntu rero gufata umwana wawe wari uri kuri ruriya rwego, ari umwana urimba muri korari gusa i Musanze, akamuzana akaba ari umwana ugenda yasohoka ahantu asohotse hose bakamuga ati Imana iguhe umugisha, tunifotoze dufate ifoto, umwana akagera kuri urwo rwego. Uretse ko nanone tutajya tureba kure, kiriya kintu wabona ikintu wakigura. Twiga umuco, tubanze dufate ikintu cyitwa gushima Dida. Niba umuntu akoze neza ubanza umushimire mbere yo gutanga izindi comment n'ibindi bintu byari byose. Ikintu cya mbere cyari gikwiye, ahubwo IRENEE yarakwe nk'igikombe giturutse muri uriya muryango, bagafata nk'inka, abanyarwanda niwo muco wacu, aba bati tuguhaye inka dukurikije izina wubakiye abana. Ntabwo nonaha umubyeyi, navuze ngo umubyeyi wari we wese udukurikiye ari proud yo kuba yabona umwana we yagize impano yazamutse. Umubyeyi wese niyo vision ye, nicyo abaharanira, cyaba yishimira. So akazi kakozwe muri bari abana kuva i Musanze kugeza uyu munsi ku izina bafite. Indirimbo ntago ari IRENEE uzikorera, ntago ari uziyandikira, niyo Bosco wagiye uzandika. Yavuze ko imwe yayigurishijwe 800, ntago nahamya ko ari byo 100%, ariko icyo nzi cyo nuko azigurisha, sibyo? Indirimbo iragurwa kuyandika. Icya kabiri so kuvuga ngo ni indirimbo abana babaga biyandikiye. Icya kabiri video, I mean audio, bakoraga audio ziri ku rwego rukomeye rwiza mu ma audio dufite hano mu Rwanda. Video bakoraga ni video ihenze my dear, itari munsi ya miliyoni, nziza yo ku rwego rwiza. Ubwo ntago tuba tubaza ibyazigiyeho, ntago tuba tubaza ibyo bintu byose, ama location, iriya myenda bambara, kandi ni imyenda yabo bagumana. Urumva ibyo yabafashaga ku ishuri, abana bakavuga ati yaradufashije. Mundi mwanya nyina ati ntago yadufashije, undi mwanya abana bati twararwara gukadusura, undi mwanya nyina ati ntago yigeze abasura. Ariko ikigaragara cyo nuko hari n'incuro nyinshi ngiye nagiye mbona ibiganiro bya IRENEE yagiye Musanze kureba bari abana basohoka mu ishuri bari kumwe, nkabibona mu biganiro. Ibyo bintu byarabayeho, yabifataga n'amakamera. So akazi kakozwe kabone niyo kaba gahagaze miliyoni 2 hakinjira miliyoni 20. Ni manager niba yarinjije ayo mafaranga, yenda yarafite ibindi bintu bikomeye ariko yabategurira andi ma projet akomeye. Ikindi management ya Cano byari ngombwa, nanjye umbere manager yanka kubera manager, nuvuga ngo ugomba kumpereza Cano yayo nka managinga kugira ngo making sure ibintu shyiraho, making sure amafaranga yinjira ko management nuvuga ngo urashora ukagira ibintu zinjiza. Abantu bagiye basobanuka batekereze ko niba ari management nyine n'ugucunga umuntu n'ukumumenya, nuvuga ngo na konte za Instagram umuntu agomba kumenya ngo nibyo yambara, umuntu akamenya ngo ifoto Prince ashyize kuri Instagram aho simbi nk'umuntu mu managinga, aho ntiri bugira ibyo ihindura cyangwa se kagira ibyo isenya ku izina dufitanye mu byo turimo turubaka. Byari ngombwa rero amafaranga y'umurengera yaba yarariye cyangwa se niba nta nayo, I don't care. Icyo nshimira nuko hari ahantu yabakuye naho yabagejeje, ndetse niba nafite n'umugambi yo gukomezanya nabo ngiye nabiha amashyi kabisa nkabiha n'umugisha. Havuzwe byinshi, havugwa ko barabana ngo n'imico yabo yahindutse, abenshi bagiye banabitiramo urwenya akavuga ati banyereje n'umusatsi. Barakanyereje da, umusatsi barakanyereje kuko IRENEE yabivuze, yaravuze ati ngewe nubashye nkibona ababana nabubashye originalite yabo, nubaha ko abari naturel kuko nabana muri ADP kandi kuko baracyari no muri kwari Gosheni baracyaririmba. Ati sinigeze mbahindura kandi kuko yashobora kubikora, kandi hano ari kumuvira ko bari babaye abastar nyine, akavuga ati nimujya gukora video turabamakia tubagire gutya, ariko bazaga uko bari banza nta nagapudre bisiga, akanabona gateragamo nagatenge akarana ko agatenge bagakubita amagaki. So ejo bundi umunsi umwe wonyine batandukanye, abana babakubisemwo intuza ingohe babarazogoshe, warabibonye ko bagise bagira look nyine imeze ukuntu ya gisitari gutandukanye, bahise basirimuka niko babyita. Ariko ngiye bibiriya byo guhindura look nta nubwo mbona ko cyagombye kuba ikibazo, gusa nyine byabica mu mutwe nk'abana bakiri kwiga bari muri interna. Ikindi kandi babadeperi umuco bakuriyemo byagombye kuba ari ikibazo gikomeye. Ikindi cyari kubaho management yabo, kuko ntago turamenya niba koko barabana bazi kwandika
indirimbo kumenya niba koko bashobora kuba bakiyandikira indirimbo nziza nka nahawe ijambo batandikiwe n'undi muntu Adonai ntekeza ko nabo atari nayo bayanditse nabo ntabwo ariyo bayanditse ni uko niyo Bosco yavuze ko ngo yabandikiye Adonai ndetse na nahawe ijambo na papa papa nayo ngo ayibaha nk'inkunga ebyiri abari z'abagurisha bishatse ngo ko ari eshatu zose niwe wazanditse ushobora kwibaza ngo bari abana bashobora kuba bakiyandikira indirimbo ayo cyari ikibazo gikomeye twizere ko mu mikoranire niba bakomeje gukorana koko bazakomeza bakandikirwa hanyuma dusoza bari abana ni boro kubera ko nabonye gapapu yari irimo rwose yari nakomeye yari ibintu bikomeye cyane ni boro birashoboka ko umuntu bari babigiyemo bo bari bashobora kuba bafite ibindi bari batagetinze cyangwa se hari ibindi batekerezaga bashobora gukuramo kimwe nuko ushobora gusanga ari na ya myuka mibi yarimo irakoresha abantu bagiye kugambana ariko nta nicyo bashobora kuzakuramo bashaka kugira ngo bazimye impano gusa zaba ari abana kuko urabona Dida nta kindi kintu cyari kuva muretse kuzimya impano zaba ari abana kuzimya ibyo gukora ibyo bari abana bakoraga kuko n'ubundi ntabyo bari bagiye kubahereza bari babuze kereka iyo bazavuga ngo bano bana hari icyo barimo barabura ariko bari abana baravuga butumwa kandi ubutumwa bwiza barabutangaga so rero nta kundi gutekereza ngo ububoro cyangwa se gutekereza ko ari imari ziri aho ngaho si abantu ushobora gushora ngo uhite uvuga ngo wenda ngo urunguka amamiliyoni n'amamiliyoni kuko mu Rwanda ntabwo biragerwaho kuba ushobora gufata umuhanzi ukamanaginga ukajya winjiza amamiliyoni n'amamiliyoni ahubwo ni kwa kundi nyine n'agashyari kari kajemo baravuga ati okay yuvuze Vestina na Dorcas umuntu yumva IRENEE reka noneho niba umva Vestina na Dorcas bajye bumva wenda Prince n'urugero natangaga nanze kuvuga abo bandi ariko ugasanga nyine nako gashyari kashobora kuzamo cyangwa niyo hiti gukenera ngo baze kurya hiti ko ribara abana nabyo bikaba byazamo ntitwirengagize ko aba bana ni boro umuntu wese uri mu mwuka w'Imana uri ufite talent ni boro Yosefu yageze muri Egiputa barabaza bati umwami ati twakura hehe umuntu uri mu mwuka w'Imana nk'uyu nguyu bivuga ngo bari babonye boro bari babonye umuntu ukenewe nyine Dawidi anesha Goliath babonye ari boro babonye ari umuntu udasanzwe bamushyira hejuru y'umwami so aba bana kuko bafite talent n'amaboro baragize ariko nanone bari mu biganza byande ni ikibazo ikindi aba bana iyo bakirwa n'undi muntu utari emirene bashobora kuba batarabaye barahitinze ibyo nabyo tubyemeranweho hari amaboko ashobora kubakira bitewe n'izina afite nanone bigatuma nabo kuzamuka kwabo byoroha bishatuma ngo hari andi maboko bashobora kujyamo bikababera ikibazo iboro rero ibiboro bitewe n'ahantu iri nanone n'amaboko irimo nanone hanyuma dusoza ni iki pre mu magambo make n'umuvandimwe mu magambo make ni iki tubwira abantu iki kuri iyi saga yabaye wenda nubwo tuvuga ati ntabwo tuzi kuntu irarangira ariko byarabaye tuvuga iki kugeza kuri uyu munota ngiye cyo nabwira abantu cyane ko ibintu byose tubikorera mu kwizera abantu bakomeze basengera aba bana bakomeze babasengere ikindi bakomeze kubaba hafi bakomeze kubashyigikira ikindi nk'ubutumwa ashobora gutanga ku muntu uwo ari we wese mu by'ukuri mbere yo kugira ngo njye gufata icyemezo njye mbanza nzirikane ibyatambutse ibyo ndabivugira iki ni ukuvuga ngo iyo habaho kuba abantu barabanje gutekereza ku kazi gakomeye IRENEE yakoze nubwo yakora ikosa mu by'ukuri ikosa ryose yari gukora ibyiza yari yarakoze byari gutuma iryo kosa rihita rinaburizwamo agahita babarirwa ako kanya ni urugero nari ntanze aramutse hari ikintu kibi yarakoze muri umu munota wenda bakabona hari ikintu kibi yakoze mu by'ukuri bya byiza yari yarakoze bite kuko byaragaragaraga bya byiza yari yarakoze byari guhita bitanga imbabazi ku wenda yari kuba yarakoze so rero mbere yo kubanza watekereza ku kibi umuntu yagukoreye ujye ubanza utinde ku cyiza wenda yaba yaragukoreye bizagufasha gufata icyemezo cyiza kuko ako kantu iyo kaza kubaho ibi byose ntabwo byari kuza kubaho ariko nyine abantu bakomeza basengera barabana kandi mu babe hafi dutekereza ko no mu by'ukuri Imana yabahamagaye zakomeza kubakoresha nkuko babyivugiye nyine hari akantu nkunda kuvuga kenshi Imana yaguhamagaye nagukurikirana okay niko byumva nawe nanjye niko mbyumva ariko ikintu cya mbere tugomba gukora turi abakozi b'Imana nkuko Prince abivuze tujye tureba ibintu byiza tubishime mbere yuko duhita dufata umuntu tumutere amabuye hari ibintu byiza umuntu aba yarakoze mbere yuko cya kindi kibaho ikindi kandi ntago turi abamarayika turi mu isi turi
abantu bibaho ko umuntu yakosa yakora ikosa runaka so ziriya ni impano bibera isomo n'abandi bantu bari bo bose n'undi muntu wese ufite impano umuntu yinjire mu murimo w'Imana avuga ngo ngiye gukorera Imana pana ngiye gukorera amafaranga iyi ni music iyi ni gospel ministry ntabwo ari industry iyo babigize industry babishyiramo ibintu by'amafaranga cyane ariko turi muri ministeri turi mu ivuga butumwa ni ijambo ry'Imana murakoze gushyari ni ishyano ryatumye gahini yicabere murakoze cyane bavandimwe murakoze cyane kabisa kandi nizere ko n'abantu benshi niko mubitekereza nkunda kwandika ibintu nkavuga ati nta magambo yanjye bwite niko mbyumva bishobora no kuba ari undi waba ubyumva ukundi nawe ibitekerezo byawe nabyo nta wabitesha agaciro ariko icyo twishimira sofa nuko n'abantu nibura bashobora guhagarara noneho bakifotozanya nubwo twavuga ngo ni intambwe duhaye amashyi ibindi nabyo turabitegereje oya n'akajagari kahagaze bya bindi byo gutuka umubyeyi byahagaze bya cano nabyo byarangiye ariko wabonaga byazanye undi mwuka mu bitaryoshye kuri gospel turabishimira Imana kandi abantu babisengeye Imana ibaha umugisha hari abantu bafashe umwanya wo gusenga baravuga ngo sindi bukomantinge sindi bupostinge ahubwo ndasenga so abasenze nimwe mwakoze akazi gakomeye birakora mwakoze byari by'agaciro kubana namwe n'abandi bari badukurikiye bari mu bice bitandukanye Imana ibaha umugisha kandi ko nkuko babivuze bagenzi bacu mukomeze mu basengere namwe munisengera uyu munsi nibo ejo yaba ari wowe bye bye.